Ce fel? Anu, nu cu amamăluranță. Anu cu amamăluranță, ce fel, băi? Ano tugeze muri karitsiye shoferi ndetura gende shoferi abantu baranze ano barashaka abantu bambone nasinze shoferi eske shoferi wafunze imodoka ayi nayi funze shoferi kandi rega nta mugabo sindarizihiro shoferi ano ni muri karitsiye uragira ngo abantu bambone ndeka ano ni kwande ano tugeze ni kwa ano tugeze shoferi șoferi, brese, că tu manzi ni controli șoferi. Nu ne controli. Ei, anu ne cuandre tu zici. Anu ne cuandre tu zici, șoferi, brese că tu e, brese că tu e atam, atam am anu. Avu șoferi, abia mă numărăm la mulți nu mă să abantu barambona nk'umusini njye mu mugongo kugira ngo batubona nk'aho ari ndetse hagara umuntu shefer imodoka wayifunze ariko imodoka wayifunze mu mugongo ego ko mana njye shefer ugiye kunyikorera njye mu mugongo ariko njye gutwara usoje kujya mu mazi ndanene shefer kugira ngo witeze abantu shefer Anu, nu cu amamăluranță. Anu cu amamăluranță, șoferi, băi. Șoferi, anu cu amamăluranță, n-amă, e șoferi nega, zon. Tu ai ce zi mă rugă. Je vais le faire. Je vais le faire. Nu, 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 nu,
Mabush. Oui. Uranye na ex. Sina nuga menye ni byabaye. Ibiki se kare. Habaye. Pajya mu harudi na haruri hanga. Habaye kinyi. Ntabwo ngurangwa menye byabaye. Kirekire na nibiki. Karaga sasa kawe. Umva nono kabure we. Ye batata we. Nyumvira noneho mwoka byarama. Na mase misi ntongara nawe kubira amafaranga ya company yarayamaze turahombya ahubwo ngo ubusinzira aho tujya kuga tuzashiduka banka ya duterije we ntabyo gakuru kujya muri ibyo ngibyo aho wakwishimiye guhora kare ibizonga byivuze kuzipi ikintu ngiye ari he banka we eh twaro pancho sana sana bigera ruguru gutyo ariko rero nawe sigaho umwirezi Hauze kugira ngo umuntu yatse bona shire umuntu yatse umpare ndo yeba hose kampuni ibana bagira ngo bese yanwe no kunuka niyoga neka da ni uza ni kwa kunywe ku muntu amese bamuza ni mushire ndo kugira ngo ndamuza neza hari ya ndimo kwikura amasuku eh ko ndaje mba mbonye cyacu cyumba cyane gifunze mba nkizemo ako se nara wakageza mu gitondo cyumba cyabana no umusezi nase byuri atunabike tunabize yebwirira buri ari ko yasize inyama hego yacu ubuze niko ya bibera byiza akajya gora yasinze ubundi se reka mukwiye ubu rwasinziriye ubu uzi ubarakanguka nka saa 10 za nimugoroba Arakangu kazi kwa ino kuhundi mwa. Kada? Kwenye abuja mchumba mbele. Chukua tani na kuyas. Sanzi kwa ujiza mchumba chava ala. Sini manu mchiza mchumba chava ana. Urauna ichumba chava na uchiri na ana. Kwa chile kwa mbili mbili kwa sinza ya wale. Nisi ya sinza nyo. Una gari kwa sikamu kwa. Kwa jie mkoteri na jaka. Nisi na janzi. Chana tuwezi kuru uteri tuwano mwono. Mwono na kwe sama gara busa guwa mga yu. Kwa jira akuze burasindutse asindutse ariko bura uru wabona uzo umva uru wabona umuntu agukubitsa umutwe w'uruhara umutwe w'uruhara ukuntu bumeze nani iryinyo ryasigara mbabarira cyose kacina wowe ngo munyosha ubunyosha gusa kunye n'igigenda imbere igigenda imbere gusa we ibi byose bikaza ukata wigaramira nigaramira nago ushize bari banirukanye nuko nagize amahirwe yarangiza akambwira ati ningaruka ariko sinzoye bereka nago nago aramufashe rego aramufashe rega babona na rindi zuba yabona oya ariko nago mukunda no kutuma nama burakindi ese yini barama burakindi yego nyine birumvikana ndabyumva ariko rero nawe nawe nugire ukajya witegereza ibintu n'iki urumva akugundi akuze nkureba ugira ngo nkurebe utwike nerone babarira ndabarira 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 uramuna negara gapfa kubona umuntu guri cyangwa uhita wumva ngo uramukunze nawe yira wa mukobwa ngo yambaye ngaho urangiye nambaye neza
Uzana nawe wagerageje. Nabonye genda uri. Ubuse nje uri ambiye ashaka gushaka. Kumwe. Uhere gana imba nabe bana. Banare bibura nawe rwose usiga uri muri itaho neza muri iyi minsi. Eh. Kuri rano iyo mpamvu nange nako nishi kuza uzanira mu sinzi wanje ariko nakubwira ngo ngukora agasiriprise basi. Nu, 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 Nakura mu maso n'izingingo n'amaso koko nabo oya ndiye bagiye oya rega bora kireba basi ko mba nagutekeye oya mba nabibonye no kurega nawe bara ko ntwika nayo kora ko bo hanwitse nakora iyi afirega nawe nakubwiye ati njewe njenge kukwerekano heza warabyanze Ntabwo nabyanze urareba ko kinjiye muri system yo gusinda ahubwo umva mubwire uzajya umubwira ko bino kwamaze iminsi ambwira ati rero mu mabanki kubera ko maze iminsi mutonganya kubera ibya kampani bigomba amafaranga yanywera uzajya mbwamiseri wanjye numva afite icyaka ijya kungura ka burusheti kuko mu rugo na burusheti zihaba ko mvuze akabyeri yagatumisa ijya kungura ka burusheti tujyane tugerayo mubwire ni yewe ni mu rugo nahuye nacyo nkoze ni ngaho sigasigaye na bya bigo basinde bite tugiye Urimo kuno mwanzamutse? Bande bakuzamutse? Urimo kuno mwanzamutse? Bande bakuzamutse? Bura nemwa nuzi ngo namenetse nyine na ngo napfuye ngo nyine byarane. Ari kumeneka kurenza kuza baguhetsa ureta. Ureta nguruhinja rwarwahe bajyanye kwa muganga. Naho boke nyitegereze neza. Irishisho rana ari kintu byafashe. Rirebe neza numweru. Ari rana ari kintu byabaye. Filime wakinaga se? Ni filime wakinaga. Rana ari filime nakinaga none. Hanyuma. Okay. Uziko nzamuriye. Abakurambere bose bikuzimo barazamutse. Buri ibintu byose mwari burimo nabyumvaka. Nabyumvaka. Umvishe iki wa mugabo unaniranye company honge. Eh? Na nabakiriya tukigira kobera ko nabintu tukigira. Eh, uramukunda. Ndande. Uramukunda chauffeur. Gogo. Uramukunda chauffeur niho bigeze noneho. Buriya nabumvaga buriya. Gogo. Na ndumva rwose giye ndumva mu mutwe wanje biri kubiri kugenda bizamuka. Bizamuka. Eh, waruri mu nzu se. Sorry. Uramukunda ndagukunda. Ese. Ndese waruri kumwe n'uyu mukobwa n'icyo kintu gitumye uzunzamukana, uzunzamukana. Ariko wa mugabo, mubaza kantu gato. Nabwo urarambirwa abagore. Nabwo urarambirwa abagore. Byose kandi umujinya. Ukaza nuru umujinya nuru umujinya naho. Byose kandi umujinya. Byose kandi umujinya. Nzo wakoraga iki uri kumwe n'uyu? Jewe. Jewe. Ninde? Je papa bo. Ninde? Nu, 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 nu
Fushe hasi. Sobanura iki ko waje mu kazi waje gupanga n'umugabo wanjye. Waje gupanga n'umugabo wanjye. Si warigize ishano rya gashana reka ubwire. Usigaye warigize ishano. Oya buretse, buretse, uretse waza kumbona sinashira gisoni. Ndaje nze gushiraho wa mugabo. Ubwo si usigaye n'uraza kubona. Ese kuri kunkanga? Ese kuri kunkanga? Ese ko yabaye? Ese kuri kunkanga? Nzamwe mu. Ahore. Ano we nizanye ni sasa ubwo tubigeze gute? Ntabwo mbizi byanyu. Ntabwo mbizi byanyu. Ibintu umuntu wemo ntabwo mbizi. Ubwo atari kukunshi. Ah, ntabwo amazi iminsi biri. None dere ibintu batangiye gusa. Nta cyubwo ndisubira mu rugo ntabwo ibinaga binabivamo. Ako ninge nubatse. Nubatse nawe. Ndimo. Umuntu araza akazira n'ibintu atazi neza cyane. Ndabona ngiye kuyisubira mu rugo. Ntabwo ibintu bishobora byanteye ubwoba. Koga wanjye nubwo yivugisha ibintu binshanze byanyu pe ibintu bimeze n'ibintu nguyemo nde mu nguhishamo hari indi mu nzu n'ibisanzwe n'umugabo yari ananiye kandi nagira ngo mukange mwana wanjye umukobwa wanjye uriya ngo baramubana banjye nagira ngo mukange yaranzonze buriya ubwo buriya ndabigenza kuri njye bari kwirukana buriya rero wabonye uko nabivuze agaca make buriya ninge yari kunzonga kuba yansanganye n'umwana w'umushoferi yazanye ngo ajya adutwara mu gihe tugize aho tujya abasanganye se ni gukora iki ku buryo bugenda oya nacyo asanze nyine umwana yaje yicara aho ngaho ngo yari amuzanye yasinze ari mu nzu mbese yari yabaye ibyatsi umwana arasohoka asanga aha turavugana turimo tuganira umugabo rero ngatangira kubishinza ubwo rero kugira ngo byikuremo mutambitsemo hagati yawe wihangane ubwo nari ntangiye gutekereza gusubira mu rugo asigaho ntabwo nakuzanira ibibazo sibyo kandi ujye unanyura mugabo umugabo nazagushuke dore ufite ejo hawe heza hazaza kugira ngo uzakore uzashake n'umugabo muzima nawe niwe uyangiza ukajya muri abasaza dore abakobwa b'iki gihe basigaye mbata amafaranga ubwo nagutunga amafaranga aya ntabwo nakora iryo kosa akazi kandi kwa mama bonke ntabwo nakora iryo kosa ntabwo nakora iryo kosa naho ni icyo kibazo ugira ubwo nari ntangaranye na matumwe pe aya humura ahubwo ukajya umwiyegereza cyane nabwo niwe ushaka kureba ndeba ngewe n'ubwo nabyo wabonera siko nshaho nitambukira hari ibindi mba nitambukira ko uzagaceceka se buriyegera ngo we nabitekereza mu mutima we we navuze ati ninzu twane imbere y'uyu mukobwa nta kintu azamarira ntabwo simbizi ubwo wowe urabibona ariko njye ntabwo ndabibona ujye mugendera kure nari ngiye mu nzu ngira ngo ubonye ko yinjiye mu nzu we asubire yataza kukundiriza niyo ngeso agira nta kibazo mama bonke urakoze kunsobanurira ngomba niko uzubakwa da